Cya Safi ukibona gute? Safi mubona nka Karori, man, kavaganya akadage iri aho yigendera, man. Man, kubona cyitwara kuri, uzi ko njye nagishyiriye iriya ndirimbo, wabonye uburyo cyayishe? Uriya, man, ni kavaganya, ni kavaga, man. Gafifi yigendera, original niyo kwikina hariya ku bwanwa budashinga nk'ubw'isekurume imwe nasize ibyaro. Man, njyewe sinzi ikintu yibonyemo, niba ari uko ngo azi kwandika. Noneho njyewe wabonye indirimbo yiwe nishemo akanote kamwe, wabonye uburyo yarangiza? Safi, man, ni kavaga. Yigize ngo niwe mwanditsi, man. Noneho njyewe nshaka ko nzagakubita umunsi umwe. Uzagakomagure, nanjye nzaba ndaho hafi. Njyewe nzagakubita. Kadage Karori yigendera. Nzagacomera iwidi ya dage, ubundi ngende niyongoze umudage. Man, kubona umuntu yifata akakwicira ikintu, wowe wakwica noti imwe gusa, ibintu bikaba big deal. Reba nka buriya ntabwo akigendana natwe. Asigaye atwiryaho, man. Twakubise bibaye irazira agafata, urumva? Ntigo, man. Ngo yakatiranye na ngo yashakaga ngo gukundana nande? Na Knowless. Knowless, man. Arangije birangiye bifashe, atangiye kutwirya. Reba iriya award twatwaye. Si twe twabikoze se, man? Noneho wabonye yageze imbere ya stage, imbere y'abantu benshi, niba ari uko yari ageze muri stade nini, mbona atangiye gutitira. Tumukubite logout. Njyewe icyiza ni uko twahita tugira twamusohora cyangwa nkagatimba. Man, ugatimbure, man. Cyangwa ushaka kuzabona hagati yanjye n'uriya hari uwapfuye? Man, nabyo byaba ari ibya danger. Hambo, man, njyewe Man. nutabikora. Sha, turi Sa, man, mwaba mugiye kunsiga ndi intere. None kandi groupe, umenye yuko ari njyewe nawe twayitangiye. Nitwe twayitangiye, man. Mwaba mugiye kunsiga ndi intere. Nyine urabyumva nawe, kugira ngo wirengere kandi umenye inyungu zawe, kumva ni uko ugomba kugumana nanjye. Kumva njye nayivanye hehe iyo kiriya gitekerezo cya groupe, umenye ko witwa nitwa Nizo. Nitwa Hambo Jizo, man. Nitwe twatangiye iri tsinda, ni natwe turigeze aho rigeze, bro. None niyo Safi mpamvu dore tugomba twamwongeyemo nyuma, bro. Yii, aranatangiye kutuzanaho ubugoryi, man. Ntabwo yatuzanaho ziriya kabiri, man, z'abashori, man. Reka reka, ntabwo byakunda. Ntabwo bishoboka, bro. Ino se abona ino mitwe twikoreye ari ibihaza, man? Wapi, yakubise bibaye ngo ni ibyo ngibyo, tubakubitira ishyamba rigari barayizi. Ubwo Man, se si njye hari umuntu wayanditse, utayizi? Man. Iriya ni wowe wayanditse, man. Igitekerezo ni wowe. Man. Ubwo kiriya gitekerezo wagikuye? Man, kiriya gitekerezo rero nabonye Safi kamani kavaganya wacu bamuriye gapapo, man. Turema ntuzi ibintu yamukoreye, man. Muri w'umuba. Mpita mukorera nk'umukobwa, ndavuga ati reka mwandikire ishyamba tuyikubite hariya abantu bayibone. Kirema ashaka abe, man, ave kuri Knowless, man. Yigeze amurekura se? Sha wapi, walayi. Nyine nicyo kikwereka kuriya ari kavaganya, man. Uriya ni kavaganya mubi cyane, hahandi nta kintu na kimwe ashobora kugeraho tutari kumwe. Tumukubite huze urebe, ntabwo urebe niba ahita azongera kuzikubita. Mwese, man, yagera ku ki, man, tutari kumwe? Ntacyo. Nta na kimwe. Ntabwo azi ko ibintu ni abantu, bro. Ibi bintu byaratugoye. Ibintu ni abantu, bro. Twabigezeho. Salama Safi, bimeze bite? Fresh, ameze fresh. Mba aho turi, man, wumve ngo ibintu ni wanene. Wabonye ya ndirimbo ejo bundi wazanye ukuntu yagakoze? Neza, wakira neza tu. Umva, noneho noti nazigwamagamo neza. Hambo we noneho sha, icyongereza Ni kwa cye kundi ko nicyanjye. nyine Wallahi nikubita bya bindi byanjye. Hambo Man. ntiwabibonye se ku ma social media? Sha yaciye bro ibintu. Abantu urabikora, bro. Ndimo mbibona nanjye. Dore nyine muri twese ni wowe. Nyine nanjye hano mbagenda ncamo ndeba nyine, buri mugoroba ngenda ncaho ndeba tu. Bro. Yeah. Sha, muri twese kabisa urabikora, ufite ijwi ryiza. This is what you want to use your life N'abana for. niwe bemera sha, dore twebwe tuba turi aho. Nawe Twasa. bizaza, nawe bizaza, nta kibazo. Bizaza, bizaza. Nawe bizaza. Kuko nanjye natangiye ngenda nagwamo neza, ubu wabonye ko birimo kugenda biza. Nawe byaranabizi, bizaza mwana. Ariko ikintu uzira ni uko utazi icyongereza, nta cyongereza uzi, uri kumva? Ariko Nyine man, Hambo we, brother. n'ubu agenda atwigisha gake gake. Man, brother. Yeah. Nta kuntu twaba, man, umukoboyi. Hari igihe uzana umuntu ari wowe umuzanye, man, agahita agukubita inshuro, man. Uyu mukobwa ni twebwe twamuzanye muri groupe, none man. Man, ahubwo se ujya wibuka ko groupe ari iyacu? Ndabyibuka, man. Ujya wibuka ko groupe yaturutse kuri Hambo na Nizo? Ndabyibuka. None dore amaze kudukubita inshuro, man. Byana dore nka byanjye ya Parofina, dore hariya ubu byifitiye. Mperutse kumva ariko ngo wariye ntuza, man, ngo wariye gapapa ntuza uyu mukoboyi. You can be prosecuted for Baterega that. nasiga papa, man, kandi nigga yanjye ntabyo. None man, kubera iki dusigaye tubonana rimwe mu cyumweru? Buri gihe twabaga turi kumwe, cyangwa utangiye kutwihunza? Ntabwo nabihunzamo, imbwa zanjye mwaranzanye n'iki n'iki. Dore n'ubufone mba mfite, ubufone byose kugira ngo nawe urambona mba natsabye n'uwanane, ariko nza se turi kumwe, man. Ntabwo mba mbibuka cyane, mba mbibuka n'abantu banjye, nta kibazo tu. Nka Nizo, we Nizo, ariko se wowe nakwemera, man. We Hambo. Ibintu biba ari ruganda wa. Hariya hano, man, twibera. Ibintu biba ari ruganda, ariko nyine tu wikosore, man. Dore icyayi icyana cya Nizo kiveho. Yaba arimo ambwira ati kabisa biriya bintu muzabishwanira, Parufina muzamupfa, uriya mwana uhagaze gwedi nka ziriya, nanjye ndazireba nkarabya indimi. Sha nyine tu. Uriya mwana umwitondere Nizo, nimba udashaka kuzarya ibipfunsi bya ntuza. Sha nyine twaganiraga bisanzwe, ntabwo nzi ko yabigize ikibazo, ariko tu. Ayo, uriya mwana mwitondere, bro. Ntabwo nzi ko yabigize intambara, ariko ubwo nta kibazo, ndamusubiza. Parufina we, hari ikibazo ntibange? Nta kibazo nigga, nta kibazo na kimwe gihari. Ndikumva tugomba gukubita, tugakubita tukarenga igihugu, tukageza za Zambia, tukagera za Monaco, tukagera he hose tugomba kuhagera turi kumwe. Pregnant? Ikibazo cyana cyane kigusubiza pe, nta kibazo cyana cyane kigusubiza. Nazo urakinsubiza, uraba unsubije ibirayi inshuro zose wamurongoyeho, ni ukuvuga ko nawe uraba ugiye guhita umusubira. Oya, ni mva se gusa man, akasaba ujya gupfusha nyine. Ibaza icyana kiva abagenge we. She what? Kikava man, kikaza kureba. Hey! Umwana yaraje kundeba, ninjye twagiranye chat bwa mbere. Uyu nguyu yarangije, sinzi ahantu yakuye phone yanjye, asoma message zose twagiranye, nimero barazihushye. Aba arabigukoze. Abarazibyoza, abarabimyoza. Ariko rero nanjye reka Parufine mugarukire shumi yanjye, kuko ukuntu ureshya indeshyo yawe ufite metero nk'ebyiri z'ubukujyakuzimu. She what? Uri umubaby, man, ntabwo wakanga safi ufite ikiroso nka kiriya. Afite ikihe kiroso se ko Ubwo mbona? hariya, man. Afite utwanwa wagira ngo ni utw'ihene, man. Si wowe watangiye kare ubivuga? She what? Kare so wavugaga yuko Safi afite utwanwa nk'utw'intuza, nk'utw'ihene. Man, safi aranakubiye kabisa, ni bo, man. Ese Ntaduteranye. utangiye kumuvuga neza kuko ahari? Bro, ntaduteranye safi, dore. Hambo, iyo byose mwaze muramvuga se? Oya, nta kukuvuga. Avuze ko ni iki sha? Kagira inkuru nizo, kagira inkuru sha, kagira inkuru. Njyewe Hambo yanjye ansanga hano mu gitondo, urabizi ko tuza kwifatira udufa hano, atangiye kuvuga ko ufite ubwanwa bwiza rukakubonye. Widuteranya, bro. Nase ushatse kuvuga ko utavuze ko afite amaguru nk'ay'umuheha? Jesus is Lord. Nanone utangiye kuvuga ngo afite uburebure burebure cyane, ntagushuke. Safi, man, umva safi. Ya. Dore abakuri hejuru, icyana we kuba warakibu waramuriye gapapu kabisa ni ngombwa. Uyu mukobwa yaba akuri hejuru. Arimo gushaka no kukwirukana. She what? Ubwo ndababonye nyine, ubwo nanjye ngo mfite amanigga, mureko nsanganira mubwira ngo safi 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 ngiki, kumbi ninjye gitaramo nyine bamwibereyeho nyine. Ntako we Hambo, ntabwo nawe umwe, ntabwo muri beza tu, ntabwo muri beza. Hambo, ni Rwose. Hambo. Se we Hambo, man, dupfa imana. Wapi, bro. Dupfa imana. Wihangana n'ibyawe na nizo, man, ngo wamuriye Kandi gapapu. bimbwiye yuko nawe wamvuze, man. Wamuriye gapapu, jye ntabwo Usigaye nakuvuga wambara kuko neza. nifitiye umuzungu wanjye hariya kuri kasiteti, ntumenyere. Wapi, man, nawe. Ntumenyere. Namwe ntabwo muri beza tu. Ntabwo Man, muri murabizi beza ko rwose. muri inkandagira Nanjye bitabo nzi- mwebwe. Apostle, we hear of this. Abantu, man. Ntumenyere, bro. Ba Ntumenyere, za nshuti bro. zanjye, za nshuti zanjye. Ntumenyere. Man, uzi ko nari ibiti mufite? Uvuze ngo? Ikitumva ni iki se, man? Uvuze? Ikitumva ni iki? Niba nakubwiza mufite, man. Man. Mutaneza abantu wasa, bro. Amufite nk'igiki se? Amufite nk'igiki? Bro, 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 mube mureke, man. Reka, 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 reka. Hano ntabwo. Byavugwa he, man, kubona abasani nkamwe muserera? Ya, nimba ari Kumva ukuguru njye kwanyu mbese rero, nakutimba wapi ingumi zanjye za buri munsi. Mwiryaniye gurupe yanyu, man. Apostle, we have this. Tugenda n'ubundi utaraza twarakoraga wangegerawe.